Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese habo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje ni muduhe iyo subscribe tuyikunda kubi cyane ndetse ebana turayikunda bimwe bikomeye cyane gerageza uturemere uduhe iyo subscribe turabigusabye numara kuyiduha ugerageze kandi no ku ruhande aho ngaho kunzogera aho ngaho rwose kunzogera izajye telefoni yawe cyangwa se ikindi gikoresho ufite kijye kibasha kukubwira ngo papa cyangwa mama byuka noneho urumva makuru amasaha yageze nicyo inzogera ivuga iyo ubikoze uba wakoze ikintu cyiza cyane reka twihute cyane turebe turabona ingabo z'Abanyamerika zamaze kugera mu bihugu bihana imbibi cyane cyane na Ukraine ibi bihugu izi ngabo ni 4,700 n'ingabo kabuhariwe utamenya niba zivuye mu buhe mutwe utanamenya niba ari za niba ari za otani cyangwa niba ari zavuye mu kihe gihugu ubu n'ubundi bwoko bw'abasirikare ariko ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse tugiye kumenya neza twumva aba bajenerali bagiye baganira n'ibitangazamakuru icyo bazivuzeho ariko n'abasirikare benshi ndarakubwira n'ibihugu barimo ndetse hafi cyane n'umupaka wa Ukraine kugeza ubu abiyo namwe mu makuru nanone tubonye atunguranye avuga neza neza ku agavuga neza kuri zino ngabo kandi zaje hano nta n'umuntu ushobora gupfa gukeka ngo zaje mu biki tuguhaye ikaze wewe tugiye kuba turi kumwe nawe muri ano makuru ushobora kuba uri muri Ethiopia cyangwa se ushobora no kuba nanone uri hano muri Sudani y'Epfo ushobora no kuba uri muri Eritrea Kenya Uganda Tanzania aho hose birashoboka ko ushobora kuba ari huri ariko niba udukurikirana 5/5 ni byiza cyane narwe niyo mpamvu tukubwire ngo tuguhaye ikaze ngwino twibanire muri aya makuru yego nimba ushobora no kubuherereye South Africa cyangwa muri Ghana cyangwa kabuni Nigeria ushobora no kuba yewe uri muri Cote d'Ivoire nawe tuguhaye ikaze ngwino twigire muri aya makuru atari ivumbi noneho turebe ikiri ku isi n'ikiri kuvugwa reka twirukanke dusubire mu kibuga cy'imirwano muri Ukraine ahangaha hari ibihugu bihana imbibi cyane ndetse na Ukraine hari n'ibihugu bindi bidahana imbibi na Ukraine ariko nabyo byamaze kugeramo aba basirikare ku ikubitiro bageze mu gihugu cya Poland ariko aba ni abasirikare badasanzwe utagira ngo ni aba otani aba ni abasanzwe bari aho ngaho tugiye kumenya ibyabo neza n'ikibagenza buri gihugu cyose uretse ngirango icyo Burusiya na Belarus ibindi byose biri aho ngaho biryamyemo abasirikare ba Amerika abangaba baje bo mutwe utapfa kumenya gusa bavuye muri batayo y'ijana na 11 niyo makuru twabashije kumenya baza hano hafi n'umupaka wa Ukraine reka wumva ukuntu bamennye umuceri uyu nguyu yitwa Geno John Lubazi niwe waganiriye n'itangazamakuru ndetse yariyungirijwe na mugenzi we yariyungirijwe na mugenzi we Major General Wilson I can't nawe bari kumwe bakaba ari nabo banayoboye izi ngabo Major General John Rubes yagize atya aravuga ati izi ngabo mu byukuri ntabwo twifuza kuba indyarya cyangwa ngo tujye guca ibintu ku ruhande kandi ukuri guhari kandi kunazwe kugeza ubu izi ngabo nta kindi kintu cyazizanye hano n'ukugira ngo igihe icyo ari cyo cyose Umurusiya yakongera gukomeza kwataka Ukraine mu buryo nk'ubwo twabonye mu bihe byo hambere tutakubeshye twize ingabo amabwiriza twahawe ziteguye guhita zinjira mu ntambara ya Ukraine ati ikindi cya kabiri mpamvu noneho zibibaye ngombwa ko bigaragara twari dufite makuru y'uko Iran ishobora kuzakora ibishoboka byose amakuru twari tuyafite ko ishobora kuzaza kwivanga muri iyi ntambara ya Ukraine aha rero Iran yibeshye gati kaza muri iyi ntambara izi ngabo niko kazi zigomba gukora kandi ziturutse impande n'impande za Ukraine zigahita zinjira mu kibuga cy'imirwano ndetse
uyu mu general John Rubazil yakomeje avuga yuko bwo rwose uko byagenda kose we biteguye kubahiriza amabwiriza azava muri Pentagon icyo badusabaga kwarukuza ndetse tukaba turi hafi cyane na Ukraine n'ibikoresho byacu na Ukraine ati yatangaje hari n'igihe Zelensky ashobora no kuba taranabizi cyangwa se we yenda ari nk'ibintu byamutunguye akaba yumvise gutyo ari aho bamubwira yuko ku mipaka y'igihugu cye hari abasirikare b'Abanyamerika kandi baryamiye amajanja biteguye isaha n'isaha guhita bamutabara kugira ngo bamufashe kuri uyu murusi wa murusi ariko nk'uko bisanzwe murusi we amakuru aba yafite wasanga n'iyi case ashobora kuba yarayizi bihagije iyo turebye tukabona ukuntu umurusi akurikirana amakuru uhita ubona ko byanze bikunze nta hantu wayamuhisha byanze bikunze ahita ayamenya ngayo nguko ngira ngo murimo murabyumva ukuntu bimeze isi yose irabungabungamo intambara abatari kubunga abatari kwitegura intambara barimo barakora ibishoboka byose bakareba ko bashobora gukwepa bakajyana batari intambara ariko rero ibi byose nubwo biri kuba harimo igihugu harimo ibihugu bimwe bya ariko bidahana imbibi na Ukraine ba Amerika yashatse kohirizamo abasirikare bayo abangaba hanyuma bihita bibakatira birababwira kuti ntabwo twegwe dukeneye abasirikare b'Abanyamerika hano ku butaka bwacu sekirite turayifite nta kindi dufite ni Hungary enda yibutse ni Hungary niyo yavuyeyo ibwira Amerika ko rwose idakeneye habe na gatoya abasirikare b'Abanyamerika mu gihugu cyabo ariko yari Hungary niyo yabashije kuvayo irabivuga ndetse n'ikindi gihugu cyitwa Moldova niki nacyo gihana imbibi na Ukraine mbega ni nko mu kuboko kwayo ku buryo urebye ku ikarita yayo aba bose nk'uko mbikubwiye ndetse harimo n'abari muri Romania abangaba bo nta kibazo ubwo ni ukuvuga ngo nubwo bisa n'ibikomplikemo gatoya ariko kandi biteguye isaha n'isaha guhita binjira biteguye kwinjira mu mirwano igihe icyo ari cyo cyose bababwira yuko mbega bagomba kuza muri Ukraine kurwana aturebye twebwe nta kuzu yaza ni ibintu twamenyereye kurasa ndetse no guhangana ngayo nguko ngira ngo murimo murabyumva ingabo z'Abanyamerika zaje kuryamira amajanja ahangaha rwose muri bino bihugu bihana imbibi na Ukraine ndetse nubwo ibi byose byabaye umurusi nta kintu araba kubitangazaho ariko nge mfite amakuru yuko umurusi we aba yamaze no kubimenya byose ko hariho ibyo bari kwitegura ndetse no kugerageza kureba ukuntu bashobora guhita binjira muri iyi ntambara ibi byose nicyo bihatse nta ushobora kwibaza uti ariko ubundi ibi ngibi bizarangira ryari muvandi nanjye uko bireba uko byibaza uko nanjye niko mbyibaza reka dutegereze turebe n'ibihugu by'ibihangange za Goliyati zose zirimo zishaka gufatana mu mashati turebe iherezo ryabyo gusa ikibabaje cyane n'inzira karengane z'abaturage zigenda zigwa mu bintu nk'ibi kandi mu by'ukuri nta n'ikintu na kimwe baba babiziho yewe ngayo nguko ndumva mba nayavuze uwiteka guhezagire we twari turi kumwe muri aya makuru.